mwiriwe neza bakunzi ba MT 22 Music Channel. Imani bahumugisha gukurikirana videos zacu dushyira kuri iyi channel. Nkuko twabijeje gukora byinshi tubanezeza. Uyu munsi rero tugiye kurebera hamwe injyana ya jazz. Benshi bitirira country music. Jazz ziratandukanye zifite ubwoko butandukanye hanyuma hari injyana igicurangwa benshi bakayitirira country music kwa kenshi country music usanga igenda gutya abenshi rero kuko yenda iyo jazz yenda kugendana na country music benshi batekereza kwa country music ariko ntabwo ari country music igenda itya Holy Johnny so nijwe bwaryo rijyana niyo jyana icyambere iyi njyana irangwa no guteta uburyo ucuranga n'uburyo uririmba ijwi ryawe uririmba muri iyi njyana riba ritandukanye n'izindi njyana cyane ntaho biba bihuriye kubera yuko irijwi ndetse na message akenshi itangwamo n'ijyanye n'ubutesi n'ijyanye ni ijwi rijyanye no guteta kumva widegembya reka nkoresha iryo jambo wenda kumva amaranga mutima yawe yose wayasohorera muri iryo jwi akenshi rero benshi barayitiranya bakagira ni country music ariko ni jazz ni mu bwoko bumwe bwa jazz dufite hano ku isi njyana rero akenshi bayitiranye na country music ariko ni njyana nayo ifite amarangamutima yayo yihariye nk'uko country music nayo ubwayo ifite amarangamutima yayo ndabizi ko muzikunda muri benshi country music hamwe n'izi njyana rero nazo ubwazo zifite amarangamutima yayo yihariye tuzakomerezaho nyine kugenda tubasobanurira injyana nuko zikora ariko uyu munsi iyi njyana ya jazz ni njyana ikundwa n'abantu bose ariko kandi bitiranya na country music aha rero imana yo mugisha ndabizi ko the next murakomeza kumva n'ubusobanuro bw'izindi njyana ndetse n'amasomo imana ibahumugisha